n'ababyeyi b'umudugudu wa Gatara kagari ka Karitutu umurenge wa Muhazi akari ka Rwamagana bavuga ko bahangayikishijwe n'ikibazo cy'abana babo babiri babuze ku mugoroba w'ejo kuwa gatatu ni nyuma y'uko bajyanywe ku biro by'akagari kubera urugomo bari bakoreye umuturanyi wabo witwa Muhire Celestin rwo kumutwikira umuzinga w'inzuki nyuma ababyeyi basubirayo kureba abana babo bagasanga ntabahari aho bahera bavuga ko bafite impungenge zaha abana baherereye ngo dore ko n'ubuyobozi burimo n'akagari ntacyo buri gukora ngo abana bashakishwe bagahera ko basaba ubuvugizi umwana yakinaga n'abandi bana ariko baza kujyanda bajya kwangiza umutiba barawutwika ariko ntabwo byakeraho yifarisaza abana baza kubatwara abafunze iminsi ibiri ariko ikintu cyanenyeke no kumva ntagira gutuza k'umutima ni uko nasanze abana ngo ntabakiri ku kagari ngo abana babuze nanjye byahise bintera imbogamizi bituma njya kuri polisi gushakirayo kuri ribu bambwira ko abo bana babafungiye icyo kirego cy'uko ngo batwitse umutiba hanyuma rero abo bana mu kubafunga habayeho gahunda y'uko ngo bashyiraho abanyerondo ngo babarinde ariko babafunze iminsi ibiri bari abana babiri umwana wanjye nawe ukiri mutoya yavutse 2007 urumva ari mu myaka ijya kugera muri 16 hanyuma rero undi bari kumwe w'umuturanyi afite imyaka muri 12 bose bari abana batoya babarajijemo rero kabiri mu kagari ngo babatwarire yuko ngo batwitse umuzinga w'inzuki gusa icyo kibazo twaracyumvise mu kucyumva habaho bari batwitse umutiba witwa Pasiteri Muhire avuga ko nyine abo bana tugomba kuriha turabyemera nk'ababyeyi gusa babagumisha muri ribu nako hariya mu kagari babagumishijemo biba ngombwa yuko twebwe nimugoroba ku munsi w'ejo twagiyeyo kubagemurira dusanga ba bana bahari dusanze bahari rero tusangayo na gitifu w'akagari dusangayo Pasiteri Muhire ari we nyir'umuzinga dusangayo na sosiyare nibo bari bahari nimugoroba njye numvaga mfite icyizere cy'uko abo bana wenda ubwo twamaze kwemera icyaha tukemera no kuriha bari butugarura abana bacu ubwo rero byabaye ngombwa yuko tubabaza njye ndababaza nka mama wabo ese bimeze gute aba bana murabaduha bimeze gute ngo aba bana gitifu aravuga ngo ntago bishoboka ngo ahubwo ngo turaje tubahamagarire ngo ribi batware ubwo rero hagati yaho twebwe nta kintu twahari bwongereho ntatashye n'undi muturanyi twari turi kumwe tugemuriye aba bana uwo muturanyi tumaze kugera mu rugo mu masaha nka ya 12 habayeho kuvuga ngo reka tubashyire imipira abana bifubike kuko baracyari abana batoya noneho umuturanyi niwe nari impaye imipira agezeyo asanga y'abanyerondo bamubwira ko ngo abana ngo ngo nabahari kubura njya kubashakira ku kagari inzego z'umutekano zari ziriyo zirimo urwego rw'abanyerondo bambwiye yuko abo bana babuze batazi n'ukuntu nabo babuze bahamagara gitifu gitifu nawe avuga ko abana babuze abana bavanwe mu rugo bagezwa ku kagari gufungwa mwe nk'ababyeyi mwari hehe se mwabimenyeshejwe njye nari ndi mu kazi ariko nyina w'umwana ntabyo yigeze amenyeshwa yabonye baza gufata umwana gusa nta kindi aho ku kagari si abagereza ku kagari ntabwo haba gereza mvuye no kuri ribu kubibaza inzego za ribu nazo ziramuhamagara ziramubaza ngo gute wafunze abantu ukabafungira ku kagari asubiza bikeya ahita akupa telefone ariko ngo kuko byagenze njye ubu tuvugana ibyanjye mbikizemo itangazamakuru kugira ngo mubashe kumururiza ko abana banjye babasha kuboneka umwana wabuze yitwa Cyuzuzo Francois undi ni umuturanyi nawe mu kumenya byinshi kuri iki kibazo cy'ibura ry'aba bana umunyamabanga nshingwa ko rw'akagari ka Karitutu Donata Dukuzumuremyi akaba yahakanye ibivugwa n'aba babyeyi igikomeje guteza urujijo ku kibazo cyagenze abana bo kubatwitsa umuzinga birangiye rero ababyeyi barumvikana mu mudugudu ko abana bacu bari kubabazwa n'ubundi bari bakoze amakosa bamaze kumvikana barananiranwa bazana kugira ngo tubumvikanishe nyuma rero ababyeyi nabo bananiwe kumvikana twikorera raporo ijya mu bubiri ibyo ntabwo ari byo
Cyuzuzo Francois na Sugira Dani bari mu kigero cy'imyaka 13 bakaba aribo babuze ku muyobozi w'akagari ka Karitutu ahakana aya makuru kandi ababyeyi bavuga ko abana baburiye ku biro by'aka kagari bikaba aribyo bikomeje gutera urujijo no guhangayikisha aba babyeyi. Fulgence Mubasha Nkwaya, BTN TV mu murenge wa Muhazi mu kagari ka Karitutu ho mu karere ka Rwamagana. Niba umugore ari we mutima w'urugo kandi umutima iyo uhagaze n'ubuzima burahagarara. Niyo mpamvu rero bavuga mu Kinyarwanda ngo ukurusha umugore akurusha urugo. Ibyo iki ni Kinyarwanda cyane. Ubu ngubu tuvuga burya ukurusha umugore akurusha igihugu. Ngira ngo narasoze mbifuriza kuzagira umwaka mushya muhire wa 2023. Murakoze cyane. Imiryango 32 niyo yasezeranye muri uyu murenge wa Jabana, aho ari imiryango yabanaga mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Maze kumva icy'amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko Imana Leoncia umbera umugore. Oya, murasubiramo umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje. Bamwe mu bahawe iri sezerano bakavuga ko ari iby'agaciro kuri bo, ndetse bakagira n'inama bagira batindi miryango ibanye idasezeranye. Nitwa Mukandayisenga Delphine. Narimaranye umugabo ni imyaka 2 tudasezeranye. Abagore badasezeranye n'abagabo babita indaya, bakaba amazina atandukanye, ariko ubu ngubu iyo usezeranye ugira agaciro mu muryango urimo, umwana akagira agaciro, mbese umuryango ukakumenya. Ni ukuri ubunzi nyine ari ubunzi mwiza kuri twe kandi ko mukunda. Ndiyumva neza kanabyishimiye kwasanya n'umudamu wanjye. Akamara kusezerana n'umudamu nuko mu mategeko twamenyekanye, twabaga tumeze nk'indaya. Umugore wanjye tumaranye imyaka 7 twari twarasezeranye mu idini ry'Abayisilamu. Uno munsi wa none icyo numvaga ngomba gukora no gusezerana mu buryo bwemewe n'amategeko ya Leta. Akamaro mfite ni uko igihe cyose umuryango wagira ikibazo n'abana banjye, nategeka ko nakora nk'impanuka ntamburane nk'umugabo we ngo wenda indishyi zishyuwe ubuzima bwanjye bwagiye aba yazifata, n'abana banjye bakaba batabasha kubana bagira uruhande babogamiraho mu gihe cyose naba ntarasezeranye na nyina ubabyara. Bityo ubwo nabikorewe mpesha agaciro umuryango wanjye, abana banjye n'umugabo wanjye nawe yiyumvemo ko afite umugabo basezeranye nyine. Inama ku miryango, nayigira inama yo kuza gusezerana nayo kugira ngo umutungo wabo cyangwa n'ibindi bibashe kugenda neza, abana n'umuryango babigireho uburenganzira. Shema Jonas, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jabana, aragaruka ku cyiza cyo kuba imiryango ibanye isezeranye n'ingaruka ziba hagati y'imiryango ibanye idasezeranye. Ni umunsi w'ibirori bikomeye mu murenge kuko twasezeranyije imiryango 32 yabanaga mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Akaba ari umusaruro w'ubukangurambaga bwakozwe mu miryango myinshi, haba mu murenge n'ahandi. Abantu bafite imiryango irimo abantu batasezeranye, akagaragaramo ibibazo by'amakimbirane. Buriya rero igisubizo kirambye ni ugusezerana, kuko iyo abantu basezeranye nubwo amakimbirane yaba mu miryango, ariko haba hari inzira zo kurenganura uwarenganye mu nzira y'amategeko. Ariko byari bigoye kuko babanaga ariko atari umugabo n'umugore, bityo no gukurikiza itegeko rirengera umuryango, abantu n'umuryango, ugasanga ingingo nyinshi ntago zibarengera
kubera yuko bababanye babyarana basangiye byose ariko batarasezeranye kandi ibyo byose akaba ari ryo bapfa bityo amategeko ntadufashe kubarenganura muri abo makimbirane mu myaka yashize muri umurenge hagiye humvikana impfu ziturutse ku makimbirane hagati y'abashakanye ariko uko ubukangurambaga bugenda butera imbere uko abantu bagenda begerwa n'ubuyobozi twashyizemo inzego twita inshuti z'umuryango kandi kuko zitaho zihuriye n'imiryango kugira ngo badufashe kubabanisha Ni birori byahuriranye n'isabukuru y'imyaka 30 umuryango wa RPF Inkotanyi umaze uvutse ari nacyo gituma abo basezeranye umuryango wa RPF Inkotanyi wabageneye impano zirimo ibiryamirwa ibiribwa ndetse umwe mu miryango yasezeranye uhabwa imwe muri gahunda ya giring tuzira kamerwa abana zitabarenda bwake ziremeze kamerwa abakecuru zitabarenda menanyare ziremeze kamerwa abasaza zitabarenda ubunganyare mama wangeriwe Chama ni umuryango RPF Inkotanyi ku rwego rw'umurenge wa Jabana aragaruka ku kamaro k'umuryango RPF Inkotanyi nicyo bagamije ku iterambere ry'abanyarwanda muri rusange ntabwo twakwizihiza isabukuru mu birori nk'ibi ngo tureke no gutekereza ku miryango itishoboye ikeneye kuremerwa hari ibyo RPF twateguye mubona hariya harimo ibiryamirwa matera harimo ibiribwa kaunga masabune baraza kubabwira ariko harimo no kuremera muri ya gahunda nyako wa president wa republika yashyize imbere ijyanye no koroza abanyarwanda muziko RPF chairman wacu Paul Kagame iyi gahunda niwe wayizanye kugira ngo umunyarwanda akomeze atekane mu mibereho myiza BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi Kumerwa chum Niruza tezuka